Yes, ikaze nanone kuri Theo TV Kinigi, aho tugiye kuba tubatembereza ishyamba ry'ibirunga aho bita muri Sakura Community, aho muri Sabyinyo rwose nk'uko ugenda ubibona. Ngiye kuba ngenda gutembereza, uraza kubona urubyiruko rw'abakorerabushake rwakomeje kugenda rugira uruhare mu kwagura ishyamba rwose urubyiruko rw'abakorerabushake ngaha mu murenge wa Kinigi, umurenge wa Nyange, aho bagenda bafasha mu bikorwa byo kwagura ishyamba. Ahangaha urabona iki ni icyapa cyerekana aho inzira ishobora kuba igiye. Iki nacyo ni icyapa cyerekana ko ingagi trail, aka ni akayira kaba kerekana aho umuntu agomba kunyura, kugenda ubibona rwose. Aha naho urabibona neza cyane. Aha tugeze hagati mo imbere mu hantu hari urusasa, ko bigenda bigaragarira amaso yawe kugenda ubibona. Tugiye kugera kuri rwa rubyiruko rw'abakorerabushake rurimo rugenda rufasha gutanga umusanzu warwo mu kwagura ishyamba nk'uko ugenda ubibona. Namwe murajyamo mufite uruhare runini. Niko kazima. Yes, turagenda bibona rero. Ndacarimo ngenda ngutambagiza. Ndimo imbere muri Sakura. Ndimo muri Sakura mo imbere rwose, kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Uraza kugenda ubona amafoto agiye atandukanye, amashusho atandukanye agenda kwereka byinshi bikorerwamo aha ngaha. Urabona nanone ahangaha tugeze ahantu hari inzira eshatu, ni ibyapa bitatu nk'uko bibona. Vegetable garden, ahangaha ni ingagi. Iyo ahantu ubonye handitse ngo ingagi, ni akayira nyine uba ugomba gukurikira kakwerekeza aho ushobora kuba wajya gusura ingagi. Hanyuma urabibona ahangaha naho hari icyapa gikomeza kugenda kikwereka ko hirya hari akayira. Nanone wegeye gato ahangaha hari akapa kakubwira ngo Sabyinyo Caves, bivuze ngo aka kayira ugakomeje karaza kukwerekeza kakugeze muri Sabyinyo Caves. Yego, nibyo rwose, nibyo ko ugenda ubibona. Bwahawe nzakata. Ahangaha ni mu ishyamba ry'ibirunga muri Sakura nk'uko mwakomeje kugenda mubibona, nk'uko nakomeje mbabwira nti nza kugenda mbatembereza. Urabibona rwose, aka ni akayira karimo kagenda kamanuka kerekeza hahandi kuri Vegetables Garden. Naho ninza kuhagera ndaza kuhakwereka rwose. Ndaza kukwereka hano ku kibuga cy'indege, hano muri Sakura aho indege zigwa zizanye ba mukerarugendo. Urwo ni urubyiruko rw'abakorerabushake rurimo rugenda rwegera rumanuka nk'uko ugenda ubibona, rwerekeza aho bari kujya gufata ibiti byo kuba batera. Bari gutera ibiti rero by'ubwoko bugiye butandukanye mu rwego rwo kwagura ishyamba rwose. Nk'uko ubibona ahantu hamaze kuba haterwa, urabibona neza cyane. Yego, komera karoti wawe nka motari ejo ntabwo wabuze ituye mu nzu nziza n'usudira ntabwo witega wiriwe mu mujyi. ejo nta byuma basaguye. Urabibona rwose ko iyi ni video nziza igenda igutambagiza Sakura nziza, kandi uko ubibona ni ahantu hanoze habereye ijisho, ahantu ushobora kuba watembera. Kugira ngo wowe utarakora subscribe genda unyarukireho kandi kuri Theo TV Kinigi, kore subscribe, like and share. Comment nazo rero ziba zikenewe kugira ngo turusheho kuba twanoza ibyo tugenda tubahereza, kandi ibyo dukora nibyo tugenda tubaha. Turakwiye ko tubaha ibintu byiza kandi mwifuza. Urabibona neza cyane rero, iki ni igiti cyatewe uko ubibona. Ahangaha ni ahantu hagiye haterwa nk'uko ubibona. Ibikorwa abakorerabushake barimo bagenda baza bamanuka, kugenda ubibona rwose urabibona.
kabisa. Aha hantu urabona ko ni ahantu heza habereye ijisho, ushobora kuba watembera. Ese wakwibaza uti Sakora ni iki? Sakoja kuki ikenera kwagura ishyamba igakenera ibyo kurya bakorera bushake? Aha ni ahantu h'ubukerarugendo muri Wilderness, kuvuga ngo Kinigi, umurenge wa Kinigi, umurenge wa Nyange. Aha iyi ni imirenge igenerwa ibikorwa ni Sakora, yaje iziye iyi mirenge kuko niho igenda ikorera byinshi bigiye bitandukanye. Yubakira abaturage amazu, ifasha abaturage gutanga mituweli, ubwisungane mu kwivuza, mituweli de sante. Nanone ikaba ifasha leta mu kwigisha abanyeshuri, kubaka ibigo by'amashuri bigiye bitandukanye n'ibindi byinshi bitandukanye.